Kundeba wewe. Si ubwo mva naguhamagara ndi kukureba. Akira mfire ino myenda. Ikize. Kumesa kandi. Kumesa nyine noze birarenze. Ariko ibintu byose byo mwari mu rugo n'inzu jaje bikora nkaho wagira ngo Si wowe mukozi nta bandi wo mu rugo. bantu babaga aha ngaha. Ushatse kuvuga ko ari njye uzabikora se? Muje muri nezereza mitsutsu zimeze. Kawe ibibazo biragwira. Mitsutsu ntabwo ari umuzamu ni umukozi. Gucunga igipangu gusa zikara ni kwa ngo niko kazi kamuzanye aha ngaha. None utangiye gusiganira Muhembera Mitsutsu. byonyine. Naze aba ari umesize imyenda, muhamagara umesize imyenda. Ni wowe nshaka kubimesa. Zereze mitsutsu. Mitsutsu ni umuzamu ntabwo ari umukozi. Nanjye ndakubwira ngo ibintu byose ntaho nzaje ndabikora hano hagaranye igihungu kijyaga kitakoze. Arya atakoze ubu ngubu ijoro arara urarirara wowe. Iri hejuru se urararaga iri hejuru. Ntabwo usinziriye we akarara hariya hanze. Genda muhamagara urebe ko atagisinziye ko atamaze kuryama hakiri kare. Ubu ntari gufura ntari kunywa. Ntabwo bindeba ni wowe mubivugana ntabwo njye bireba. Niba nkubwira ngo ibintu bimaze kuba byinshi cyane, bimaze kuba byinshi cyane. Ibintu se boss wawe arabizi? Kutasubiza. Boss wawe arabizi? Ngo Mitsutsu aze amesize. Mubwire niwe mukorana akazi ntabwo bindeba. Sa ntidushwane. Abari- Usiga nsuzugura bigeze hano. Ni ukugusuzugura ariko ko nanjye ari ukwirengera kugira ngo ntazicwa n'umuruho nkiri mutoya. Ibyo ni byo na Mitsutsu ufite uko mubanyakira. Njye ndiguhereza uwo nahaye akazi. Mama Horo, Mama Horo. Bwira Mitsutsu aze amesize imyenda. Sa ushobora gufata ino myenda ukayifura. Ariko si mwazihaye Mitsutsu akazimesa. Ariko Mitsutsu hano ubundi niwe turi kuvugana. Sajyaga yakoze iki? Kwiki? Mitsutsu Mabuja waramutse. Ni agapomade. Abaye iki se? Burya ryajoro nimba no kubafungurira. Narwaye n'abajura batatu nari mbahitanye. Bansigira igikomere ariko ibintu nari mbahwena. Wabyumvishe wowe uri kubura? Reka nkubwire sinigigise bese reba ukuntu nabaye. Subibona abajura bamereye nabi bo muri iyo karitsiye. Waretse ukavuga ngo afure imyenda. Akira. Izi myenda zimuhereza zimesa. Wavuze imyenda. Ujyaga se wakoze iki? Ntabwo nta n'umwe Wirirwa uhenye kwa kariya gapangu uri gucunganwa n'abinjira n'abasohoka. Ibyo Ntabwo ni byo mfite bavuga. ko kwivangira mu kazi. Ntabwo mfite nyihera kuri ka gapomade. Njyewe mfite guhangana n'abajura mfite guhangana Umva se n'imyenda. sobuja nawe jya kuba ngira ngo nza. Sobu! Akira. Eh? Wamagaye gutya? Basi yabyutse. Arahari. Arahari. Sa akira we komeza kunesha umutwe ariko. Ariko nanjye wintesha ugundi. Ariko muri bo ukuntu musigaye mu mwenda kuzansaza muri uru rugo. Ngaho ngo guteka Mitsutsu ateke. Hari okay noneho reka ayimese ujye kurinda hariya. Ibyo nje bintwaye. Ijoro ryose Bintwaye iki? Uyu wisigaho batagufunga. Uyu afite imbaraga zo kurwana n'abajura koko. Reka nkubwire nza. Uyu afite ubwenge bwo kurwana kuko mfite. Nkore akazi ko mu rugo ujye ku muzamu ubuzima bwose. Yego. Wandeka ukanjana ukareba ko ndabyanga cyangwa birananira kubikora. Ariko ntukansuzugura cyane. Niba ushaka ko bagufunga umwohereze kuri kiriya gipangu. Mbabarire cyane pe. Muri Mbabarire karitsiye cyane. yatewe n'abajura. Sa wakakira ukamesa imyenda. Imuhereza bimeze. Itsu. Uri kumwumva? Uri kumwumva? Narakubwiye ngo waramwizaniye. Uri kumva na muhungu? Njye ndajya guha akazi umuntu katareba mu buhe buryo? Ni nkuko nabwira boss ngo azamese. Twarazanye umukozi mu rugo. Mwazanye umukozi ariko atari uwo gucunaguza no gukoresha nk'ipunda. Uheruka kumesa ryari nsa? Ahubwo se umunsi namesaga ni ugu. Ubu se iyi ni imyenda waburana? Sawa rero. Ntaziburana. Ko icyo agasuzuguro gasigaye kaba muri uru rugo. Kandi ukwezi kurashira n'injye uri gutesha Iyo nyana y'imbwa. Inyana y'imbwa ariko kuvuga si wowe akira. Akira. Njyewe kandi. Akira noneho reka ijyanga turebe ko noneho yirirwa itameswe uyu munsi wose. Nteke ngaburage yiriwe yicaye ku gipangu guco gusa tu. Inyana y'imbwa ntawe nabihakana kuko n'ubundi imbwa zirinda umutekano ndemera kuko mfite gucunga umutekano wa runo rugo ku buryo nta kintu na kimwe cyabahungabanya. Mbaye inyana y'imbwa. Wumvishe, wumvishe, wabyumvishe? Sa ndava hano ngiye no myenda ugiye kuyifura. Na fura imyenda ahubwo ngaburira yatetse. Ahe, okay, no, uvuga watetse. Birimo. Umva nsa, man, fura ino myenda reka nawe. Ariko mana, ariko basi. Kuyifura. Aha, bose ndabona. Ni byiza bose. Bose nta kagapomade wandusha. Narwanye n'abajura. Bashakaga gusimbuka igipangu ariko batatu b'ingutu, ariko nanjye kubera ukuntu mbanza amatekinike baca heza. Chéri. Mwabonye ryari? Twabonye icyo igihe nagukinguriraga winjiye nyuma yaho. Wanshinguriraga cyangwa wanyinguriraga? Nagukinguriraga namabujije mwamutaye nyuma y'iminota 30 umwe yaciye aho undi aca, nateye saruta nka 40 nari mbamaze. Wa mupira wa robine se ntibari bawujyanye, naraye niruka ijoro ryose nanjye kugira ngo umpe nsigeho rero. Ko muri gusakuza se bite byanyu? Ikibazo kiri hano ni Nsabi ngo yanze gufura, ngo ntabwo yazagerwa hano, ngo imisusu nayo ngo ajye gufura. Bafite akazi kamwe. Sawa. Ubu narumiwe. Bite? Agasuzuguro asigaranye urakaza. Namahoro. Kabisa. None se ko utari gukora akazi kawe? Akazi pata. Kahe? Kurya. Jewe ariko nshinzwe gukora uturimo twa hano tuke tuke tutari ukuvuga ngo ndabigwiza byose. Tuye na tuye. Nateka hari umuntu ukeneye ngo umutekere, nakoropa hano ntihase nabi kandi ngacungana n'uko amasahani gogeje. Ikindi kandi nta murayi gwazaba muri iyi nzu byitwa ngo ndi hano nk'umukozi wa hano nyine. Itonde itonde itonde. Mitsu. Karame. Ndufashe ku rutugu. Ndufashe ku rutugu. Ndufashe wa mutima. Numvaga nari mfashe ku rugi, ubwo kari kanciyeho rwose databuja. Kari kanciyeho kandi wihangane. Sa. Banguki. Ngo ufite uturimo ugomba gukora n'ibyo utagomba gukora. Ndi kuvuga atari muri rusange. Fata imyenda ujye kwifura. Pato nagira icyo mvuga. Fata iyo myenda ujye kuyifura. Nyine mitsutsu. Mitsutsu wampaye akazi, wampaye akazi w'intunga intoki. Wampaye akazi wowe, turangana imyaka mfite urayifite, nta soni. Pumbafu. Mitsutsu ni uw'iki? Yakagombye kuba nyine ari we uri kurwana n'ibi ngibi ari kubimesa. Cyane ko njyewe Za Mitsutsu ko ashinzwe koza imodoka yanjye n'izamu, ashinzwe kuza gufura imyenda yanga. Ariko se ubu koko ibyo ni akazi wavuga ngo uragaburira umuntu, tubwizanye ukuri. Wahereza umuntu akazi ngo koza imodoka ni ibiki abantu batanu. Byemeza hirya akabikora ni ukuri kw'Imana. Ariko nawe naje aranyuzamo amese n'imyenda. Ni ukuri. Hano mugiye gutangira kujya musigana mbese. Nari ugusigana ariko izi mirimo ntari izanjye njyenyine patron, nawe uri umuntu mukuru. Ahubwo ndashonje. Ngo yogeje imodoka ngo yarinze igipangu ngo nibyo bari kumuhembera. Ibyo si ni akahe kazi? Noneho kugira ngo wemere nta nubwo duhembwa n'umushahara umwe. Sheri, ishuri gahunda natayifurwa araza kunsobanurira. Ahubwo nkamubaza ikibazo mwana. Nkamubaza ikibazo. Wenda tuganire. Karame, fata imyenda, fata imyenda. Gira vuba. Fata imyenda zigira vuba, bafata ibyo ufata nta soni. Kuko bakubwira gufata imyenda, fata imyenda, fata ibyo ufata. Ntabwo ufata. Mitsu tonde. Tonde. Fata imyenda. Nanga kuyifata rero. Tegeko riri ubujiji buye kuremera. Reba. Mucinka. Sa. Fata. Fata imyenda. Igipangu kirafunze. Ahantu hose mbona hameze nka kamera. Iminota ingahe umuntu yanditse ngo amuguze? Hari ibintu biri muri butu. Abizipo. Tuyisenge. Jamari. Sibankubise. Oya ntacu, nta kibazo. Ntacu kabisa. Uriya mugabo rimwe na rimwe. Oya. Aritonda. Oya. Ubanza nkuyibirira banga. Tuyise. Bamwe biri banga nigendere. Tuyise. Amahoro. Ukomeza kunyabiza. Banza wumve ibyo nkubwira. Mwibira ibanga nijye tutava munsi nakugiriye inama. Inama ya mbere nkugira, unkure mu mutwe wawe no mu bwenge no mu magambo uvuga, ntiwongere kunshyiramo. Icya kabiri, kora akazi kakureba nanjye nkora akandeba. Icya gatatu, ugomba kumenya ko uru rugo narugutanzemo imyaka 10 ishyira 12 maze muri runo rugo mbana n'uyu mugabo ndamuzi kukurusha. Ikintu nkubwiye cyo, uvuga ngo baragukubise, agukubise gashya. Niba ufite ubwenge mu mutwe wawe witonde utazahavura ikimuga. Ikindi umushahara uhembwa ngo kubaka aka gatatu, uri kunyumva? Ibyo bintu wicara ubizi. Uri umukozi wo mu rugo, ufura imyenda, ugateka, ukatugaburira tukarya, haba hasa nabi ugakoropa. Wowe uri rweza amadongo. Ehe Mabu! Buretse gato. Mama! Buretse gato, reka kujurabirwa ibintu byose ubu. Iyi pataro ni iyande? Ni iya bose. Ni iya bose? Kandi ubonye ukuntu kidukubise? Ubonye ukuntu kidukubise? Ubonye ukuntu nkubise urushyi rwanyuma nanjye? Ni iya pataro? Ni iya pataro iyi ngiyi. Nani ni iya mabuja? Ariko ni iya pataro. Ni iya pataro nyine. Nuko kagoroba yari yambaye azi. Ubona n'amafaranga arimo tukagabane. Oya nta. Havuta yica we. Ikumumura cyane. Ubundi yagiye gukoresha bino bintu agiye. Imisuzi cyane nyagasani. Aba boss nabo basura ni bihagahenge. Ako utu twavamo imitako. Oya. Utu twavamo imitako. Byihorere. Byihorere. Ubwo reka mesa turi kumwe. Ariko ibintu nakubwiye wabyumvisha. Kabisa. Wabyumvisha? Menya akazi kawe utongera kumpagarara ku mutwe. Kimenya ko ndi mukuru mwa. Uri umuvandimwe. Si wumva ko utangiye kumva. Buriya hica utumva. Umuntu utumva apfa vuba. Tabana ngaho fura. Fura rwesa. Rwesa mado. Ubu sindacameshera. Ndi kubona abapatro banje bigiraga gusambana. Umera cyane mwa. Amahoro ga Yezu nigabane nawe. Nanjye duhorana iteka hari ico se. Hari akantu ndi kugira ngo mbashe kuba nakubaza, sinzi niba wenda wabona akanya. Ni agaserivisi ntaho kagoranye cyane. Mbwira. Hajya amasafuriya go mw'urwo rugo kugakuba no koza amasahani no gukubura na biri ukoraga byo gukoropa. Ubikoreraga ngahe ku kwezi? Ego sha 15. 15 ubwo babaga bari kukwemerera iki? Ico kurya, ico kunywa naho kuba. Bo nuko hari udukuru dukenera ndi gushaka, ariko ntaco sha, ntaco urakoze cyane. Kanze mbaze n'ababyemvene numve. Abandi bana bageze kuri 15, ariko kanze numve byemvene. Ego mana, izi nijoro ko byemve telefone yawe yabaye neza neza nk'iza abakomisiyoneri, uyihoranaga mu ntoki, nawe umuntu yaguhamagara ngo ubicemo amasegonda nk'atanu atari yagufatisha. Uraho se, urakomeye? Hari utuntu tw'utubazo dukomeye cyane nari kugira ngo nkubaze, sinzi niba wenda uri tayari kuba wansubiza. Aho ngaho utuntu two koza ibyombo, gukoropa, gukubura, utuntu tujyanye no kumanura imiyari, guhanagura amatapi, gusuka ibyayi, kubiteka no gukaranga agafiriti, n'utuntu tujyanye no guhumuza, ubikoreraga ngaho ngaho? 20,000 bakakwemerera iki? Sawa sawa, kafitwera. Data boss bo pator afungira nko muri za 40, sibyo byaba byiza. Sawa. Karame. Niki? Nagushakaga, hari akantu k'akanama gatoya cyane, ntaho karaza kumara iminota myinshi cyane, kari kagukenewemo kugira ngo utange ibitekerezo ku kibazo gihari, kubera ko nyine urukumva ko bikomeye cyane. Kandi akanama gato? Gato gato cyane. Njye nawe? Andano mbese. Andano. Sawa. Pator. Basi se wenda ntawe ushaka kunyumva? Njyewe nza. Njyewe. Ntawe ushaka kunyumva ra? Njyewe nza. Ariko oya ntuze. Sawa, mbamubwire. Oya ntuze. Ntuze pe. Ntaribi naho nari ngukeneye cyane, wakwikomereza. We amakuru bite ko bamwe ngo warapfuye, tuzagushingura ryari? Oya byarangiye, nta kintu gikeneye cyo kuvuga. Kaka nama nagasubitse. Nawe. Sabi. Sabi. Amaze iminsi 3 muri mu rugezo rwo gukoramo icyo abandi ntibamaragamo gumwe. Wanyu bari batinze kuza kukuraruza. Ndahuze, sinzi niba uri kubibona. Ibikize. Pator. Hari icapfa gukunda n'icapfa kudakunda. Ni kugira ngo mumenyeshe ko nari nkeneye akanama kanje nawe. Zana izo prudence nizanye na madamu. Izawe na madamu. Zana. Ko ziri mu pantaro waraye utahanye nijoro ra? Nimwo zari ziri. Nizana naye n'ubundi ngo tuze ko kugira ibyo dukora. Si Pato. Nkubaze. Nsigaye ndahembwa ngahe ko nibagirwa? Ko? Nsigaye ndahembwa ngahe? Ngeze kurangara. Nzamumerera prudence tuganira ibindi byose byana. Unyibwirire ndakubwira nta kibazo. Umushahara urabuze nsa. Umushahara urabuze. Ajya gura cyari 10,000 we? 10,000. Nyamara ni 40. Umva. Wambwira ngasakuza? Mbwira nsakuza hano ngaho mvuze induru. Mbwira. Sheri za prudence za mbimubwire. Bimwibwirire. Ngabimwibwirire. Akora banda we. Yego yego. Are. Kauza none. Ntawe nari nagera ku 40,000 by'umushahara nkoreraga aha ngaha. Se uri umusazi. Umusazi. Wapi? Sari prudence anga. Umbabarire ugabanye ibyo biganza mu mifuka zanje. Sibyo? Tureka icyo urazimaze. Sawa. Hey, mugabo wawe arasambanaga. Sabi. Nimba ukunda ubuzima bwawe. Uzi ibyo bigambo. Ndabizi ariko nanje twumvikanye icyo nshaka ko bari cumpa. Urifuza iki? Jewe nshaka ko amafaranga nkumpembwa gagava ku 10,000 gakaba 40,000. N'umukozi mu rwego 40 wamubonye hewo. Basi 15 bazi. Kameza ubu. 15 ngenda byemera. Sawa. Patro. Ariko uri kwibuka ko nantimbuye ukuntu sinzi ngo utuntu ngo narengeje imanganyijemo aho ngaho ngo tw'imyenda nca kumva numva wankocoye kugeraga akaboko karekare disi si pato nakubwiye ko ibintu bijanye no kumesa bingoragara nubwo wari ubinyiciye kare biramvunaga bikamvunagura cyane ubwo muri ago 40 ndi kubara kumesa ntabiri nubwo uzaje urashaka umukozi wo kubimesa. Buretse bitekerezo unashiriza kandi ndaje. Sa Winsa Karame ngwino hano mushaka gushiriza igicucu cyose cyose vumu Patoro arumamagaye kameze bora nuko wabyemeye ntacyo zimeze wabyemeye nabyemeye sawa rero maze ntuzongere. Nakubwiye 40,000 byo gukorera akazi kanga sinabyemeye akatarimo kumesa. Okay ntacyo ngaho zindekere twese tugumana iryo banga nuko tugiye kuja turabanaho setu unkurure mbigamba. Sa. Icyo. Niki? Njya kugenda hari udufaranga nifashije mu kubera ko nari nambaye imyenda itose. Ujya kugenda? Njya kuva hanze yataga imyenda. Nabonye kuyasiga ahangaha mbona ari ikibazo gikomeye. Urangije se uko? Ndavuga kuko hanze kuyavura akamenya abitsemo ahangaha. None uyakuyemo. Ayo ngayo. Na yawe. Nanjye mbese nari uranarahiye. Ndono kuri kuri Imana. Cyo urahira wowe urahira amafaranga nayawe gicucu. Oya amafaranga yo nayawe ubwo se. Ayo nayawe. Nayawe. Nangaye. Ntabwo nyazi umubare. Ahubwo bose hari akabanga nari ngufitiye. Kabanga? Hari ibanga nari ngufitiye. Ibanga nyabaki? Ibanga nyabaki? Iki? Ibanga nyabaki? Ibanga. Rihe nyine? Ryiki? Ibanga nyine ufite rihe? Ibanga rihe ufite ryane? Ntabwo ndi kukumva. Uri kumbwira ngo iki? Mitsu ni rihe banga umfitiye? Ibanga. Rihe nyine? Nari ngufitiye. Rihe. None se mabuja arahari? Mwigize araruri na mabuja se? None se ako yazi kumanya. Enye. Enye. Ni nuza. Yavuze ati tuzihe mabuja tuzihe wowe ni nyine byatubereye urujijo. Nyine. Ibiki? Prudence. Jesus. Mabuja! Ntabwo nari mbizi gusiga ibisamba n'izina ry'Imana. Ntabwo nari mbizi pe. Ntabwo nari mbizi. Sabi! Sa! Muna tuganira ku by'imirimo. Imirimo. Ntabwo turi buvuge ubusambanyi. Iby'ubusambanyi byo ntabwo twakwirirwa tubivuga. Ntabwo twakwirirwa iby'ubusambanyi ntabwo nongera kubivuga. Ntabwo nongera kubivuga. Mitsutsu yabimenya ati. Sabe? Pate buranyererana ndahuze. Yarambwiye aze tuganire ku by'akazi ko mu rugo, ntituvuge ku by'ubusambanyi, ahubwo mwabuza nkabiza. Ako se nsa mwacecetse abo bahora mu nduru. Ntabwo nongera nabwo bisa nagongera. Tubimenye tutirutse, tubimenye tutirutse, iminsi y'umujuri baga 40. Tubimenye tutirutse, tubimenye tutirutse, iminsi y'umujuri baga 40. Tumenye tutirutse, tubimenye tutirutse, iminsi y'umujuri baga 40. Urakoze cyane. None ubu twakomeza inama yacu kandi tugakomeza inama yo mu mutekano no mu mahoro, atari inama y'akavuyo n'imyigaragambyo n'umuvundo cyangwa guhigikana cyangwa kutumvana cyangwa gutongana cyangwa se guhemukirana, ahubwo ari inama yo kugira ngo twese duseze ibitekerezo twumve igiturimo. Urakoze cyane. Ese Murinda wamuvugishije ra? Nta muntu ndongera guhamagara inama yatangiye. Mitsu. Muri abantu b'abagabo namwe sibyo? Nibyo. Kandi ibintu byambaye ngo namwe byamubaho. Yego. Nta mugabo udacuna umugore we. Icyo cyo uribeshya. Aho wenda si bose yego, ariko wenda murabikoraga, ariko wikumva ko n'isi yose ibikora. Ariko ibigenzaga. Ariko waguye mu ikosa. Waguye mu ikosa bwo. Si upatoro ugira ngo umutima wo kugenda ukambura ijipo cyangwa se ikariso umugore utigeze ushaka, utigeze ukundana nawe, agakuramo n'isi, ugakuramo ukamuja hejuru ukabyurabyiruka ibyo urabyurabyiruka. Oya oya patoro, oya ugatikura pe. Oya patoro, patoro, ibintu wakoze usibye twebwe abana b'abantu no ku Mana ni icyaha gikomeye cyane. Kandi Imana niyo mugenga w'ibintu byose, niyo idufasha mu maboko gayo, ngo niyo igenaga ngo mbese baraca hehe barakora iki. Uziko Imana hari abadayimoni batatu yapfungiye mu rutare, nibaramuka bavuye muri urwo rutare bazahera kuri patoro n'izina ry'Imana izahera ku muntu wakoze ibyaha byinshi. Umugore umufite aho umugabo we urenza utwatsi, ntabwo mwahura n'undi mugabo mugenzi wanyu, sibyo? Kuko tutabanye nabi ko ntabwo mwemera kuki patoro simbahemera kuki ese reka nkwereke reka tworoshe dosiye, reka tworoshe dosiye, sibyo? Saburi aratekereza patoro, iki kiro mureke yice iciro mushaka ikibasi ikiro. Oya uri umuntu w'umugabo, ntaho twagutegeka ngo dushake iki, nawe hitamo ico urakora mu mufuka akaba ari ico uzana, nicyo turatora ikiro. 10 10 buretse okay, yaciye amafaranga yawe none tuhaye babi gusa babu none. Oya, akira. Ibyo ukora nyine na mitutu uzi ngo ntabyo mbonye. Turi abantu b'abagabo, turi abantu b'abagabo, kandi na bosi ni umuntu w'umugabo. Umuntu w'umugabo ni wewe ufite, umuntu w'umugabo ni wowe ukundusha 5. Nonje mu gihe nta 5 ndi kukurusha, ubwo sindi imbwa mbi. Waba uri ikigwajya nta n'ikintu waba uvuze. Basi ndaza kuyaguha, sibyo? Araza kuyaguha. Kandi basi nawe reka basi tujye tumushyigikira muri byose, ntabwo twamugora mwa. Ariko reka nze nkwereke. Zana n'ubwo mafaranga nkwereke. Ngo ngwiki? Zana nkwereke. Ntamukiruka. Nayapange nanishyuye n'umuntu mfitiye ideni. Nishyuye. Fasha nkwereke. Ko nari nayishyuye. Ndetse nze nkwereke. Nayahaye umuntu. Patoro. Ndi umuntu w'umugabo kandi umuntu w'umugabo ushiraga mu gaciro. Ico nakubwira ugiye yego ico ugiye gukora muri kano kanya. Reba ira hirya. Komeza imbere ugende usaba umugore wawe imbabazi. Warasaze mwana. Umubwire ibyaha wakoze, ubisabire imbabazi. Nurangiza kubimusabira imbabazi umwemerere kutazongera kubikora. C'est tout bra bavugaga mu Gifaransa. Pointre. Umva nyine ngubwire. Umbwire iki? Ufata amafaranga. Yigorate. Basi ndayakuba kabiri. Nsabe ndayakuba kabiri. Ugiye gusaba umugore wawe imbabazi. 50. Uri kwemera gusaba umugore wawe imbabazi. Yagize 50. Ceceka. Uri kwemera gusaba umugore wawe imbabazi. Ibyo nta mafaranga tugusabye. Nifitiye ikibazo. Igende kandi bamba. Amafaranga. Buriya amafaranga ni ibiryo bihiye kandi amafaranga akemura ibibazo byose cyangwa hafi ya byose. Ariko icy'ingenzi reka dutegereze kuko n'ubundi uri kubibona baramutse bagiranye ikibazo bagatandukana twebwe ubwacu twasigara turi guhwerahwera waje ahe nje naje ahe kandi turacyakeneye kugira ngo turire ku mubano gwabo. Ubwo rero kubatandukanya no kubatanya ntaco bimaze ahubwo kubahuza natwe tugakomeza tukirirana ibyo bifite inyungu. Numvishemo inyungu gusa ubuze kuko ibyo umva. Kwishuri ni sawa nire mu rugo shawapi ifite ubunebwe bya hatari kabisa. Ni karibu. Biteze. Sawa. Neza neza. Sawa. Biteze. Right. Are you good? Are you okay? Cool. Kanone baziragwe ibikize tutagira icya kabiri no kuri ibiki kandi nabwo urumva yego okay hari ikintu nshaka kukubwira ndakumva ariko urabizi ko ngukunda kandi urabizi nyine baravuga ngo nobody is perfect. Yeah, sure. Ni intungane bwira 17. Wakoze iki se none? Ndiye rero na Wakoze iki pe? Babe. Biti kutambwira. Icyaha nyine urabizi iki? Icyaha se cyane gatozi. Byagenze gute? Gatozi rero nicyo kibazo. Wowe wakoze icyaha se? Uwishe umuntu se? Ariko uko byagenda kose naririnze n'ubundi numva ntago na mwese warashe ku ntego se uraca ku ruhande n'ubundi birarangira ubimbwiye niyo iki cyakuzanye ngo umbwire mbwira nta kibazo. Shida urumva. Ah baby, come on. Bwira. Hari bansabi baje basanga ndi kureba filime z'urukozasoni. Wowe n'abahungu bawe wagira ngo urababyara. Ibyo se birarenze? Si uko se? Ntabwo ibyo bintu birenze. Ariko se nanone kuki ibintu bimeze gutyo? Ibyo bintu ni iby'abana badafite abagore. Nawe ungana gutyo. Urumva? Bamfashe barambira ngo nze kuza kubwira umugore nyine ko ndeba izo filime ngo ndabe ati na madamu arabizi ko njya nzireba. Ntabyo nzi. Ariko ibyo ntabwo ari ikibazo. Okay, nta kibazo. Nawe rero ndaje buraho ndaje harafunze nange ufungwe ibibazo byo mu rugo twa turi gukemura. Ubwo nibirakemuka ndaza tuye. Uburyo bwo gusaba imbabazi nyine bwa boss. Ntabwo bikureba ibyo ngibyo. Ba witonze. Ba witonze. Mbabarira ntabwo nzongera kuzi. Oya bantegetse ngo nze gusaba imbabazi. Ubu nibyo bibazanye hano. Ibyo ni ibyanjye nawe ntabwo. Sha nazisabye. Wazisabye? Nazisabye rwose. Aho si mwege ubundi mubabariye. Mwe ntabwo mujya mureba filime z'urukozasoni. Ntabwo mujya muzireba. Iki? Ntabwo mujya mureba izo filime nsa. Barazireba. Yansabye imbabazi ariko nyine nawe ugiye kureba filime by'urukozasoni ufite imbabazi ko twigendeye ngo musabye imbabazi. Bose uyu muntu w'umugabo. Gawe mugere jya kumesa. Nawe reka umuntu yasambanye ntabwo bivuga ngo wenda ngo ntabwo ababare wangiye. Ubwo mubabare nta kibazo. Byose bihuriye he? Ibyo biri guhurira no nsangiza Prudence azwi. Ntabwo gusabye imbabazi. Sa. Ko nzi ko wenda mitsi ibyo bintu mutabibarizwamo za Prudence azwi. Maze kuvuga rango mwasabanye imbabazi byarangiye. Byarangiye nsabye imbabazi. Werebye ngo filime ngo z'urukozasoni. Nutwawe pato. Si mwasi wamusabye imbabazi se? Twese dukoresha Prudence. Oh yes. Nta Prudence tujya dukoresha. No muntu yansabyemo imbabazi nta Prudence zirimo. Yambwiye mu mutegetse kuza gusaba imbabazi nazigusabye byanarangiye. Bose wabiyobeje koko. Wabiyobeje ari byo. Wabiyobeje. Giye mumbwira ibintu biri kujya mbere. Tutagenda kure. Rero iki ni ikibazo rero cyo kujya tuba dufite abakozi baza kutumenyera. Pato. Atari byo koko. Nanjye ndabikeka. None no kumanda guko. I know. No, ni si ikibazo kiriye. Reka bo. Amazi yo kunywa. Amazi. Aracyashyushye. Maye robine nta kibazo. Sa. Byagenze gute bimeze bite? Mabuja. Ntagiye muri byinshi ngo ace hirya no hino. Kuva ryari utonde. Kuva ryari wizera Prudence ukaza imbere yanjye. Nigendere. Nigendere. Twabyumvikanye turi abantu b'abagabo. Okay, biravuze ngo izo Prudence ni iz'umugabo wanjye. Icyo kintu bisobanuye, eh? Ariko hano rero muri kubona ndi umwana mutoya w'imyaka ingana. Sa ni ukuri izo Prudence z'umugabo wanjye. None se ni izanje. Nase yaraje kunsaba imbabazi zihe? Agakubwira ntari ibintu bigoranye. Kandi ngo ari uko mwamubonye fata ngo ko areba filime z'urukozasoni. Kiri ibintu byawe. Akadomozi nawe ujya uba umuntu w'umugabo niyo wasabye abazi twabyumvikanye niba umuntu w'umurasta. Umugore niba mubanye imyaka myinshi abari muri uru rugo mubanye igihe kinini ibintu byinshi mwagiye mupfa birenze ibi mugasabana imbabazi. Reka niko natahanye ngo tunagire. Urumva? None se ko zagabanyutse izindi niba watikuye nta kibazo utikura zikoza. Wayamaye urikingira ni sawa. Mama jararisi. Usigaye unca inyuma. Mama. Usigaye unca inyuma. Nari ngiye kubikora biranga, byaranapfuye, nta nubwo nabikoze. Chérie, chérie, mva nkubwire. Chérie, mbabarira, ntabwo Chérie, mva nkubwire, ndakwinginze, ntabwo bizongera. Ni ubwa mbere n'ubwa nyuma bibaye, ni ukuri kw'Imana, ntabwo bizongera. Narabibonaga ko unca inyuma, njye nka Nyagasani we. Nari narabibonye ko unca inyuma, uri kumva neza? Wambaranye iki ku buryo usigaye unca inyuma? Wamubaranye iki? Naragukekaga Wamubaranye iki? nkabura ukuntu ngufata, ariko baranakoze cyane. Usigaye njye nawe dukoresha prudence hano. Dukoresha prudence njyewe nawe. Oya, oya rwose. None izo prudence zavuye hehe? Izi rero Nta izi nsabi, nta izi ni izawe. Ahubwo uwo mugore unca inyuma andusha iki? Wamburanye iki ku buryo ugenda ukirirwa unzenguruka inyuma ku bagore batandukanye? Nakoze ngiye kubigerageza biranga. Ibyo bireke. Wakunamye Ibyo ugasaba bireke. imbabazi. Ibyo bireke. Wakunamye Mbabarira, Ntabwo mbabarira. ubabarira. Ntabwo nzongera kuko Imana. Ntabwo uzongera gukora iki? Kandi utanca inyuma? Kubitekereza. Kubitekereza. Umva rero nkubwire. Nari naraguketse nkabura ahantu nzagufatira. Ariko ubwo se n'ibyo birwara byose uzakura ukabinzanira nza ariko Mana yawe. Uzi ko mbona nagerageje no kwirinda rega. Wawirinze? Ariko ubundi aho wanyine uhajyangiye nabuze iki? Nabuze iki? Mbabarira umbwire, mba nabuze iki? Mba wamburanye iki? Mbwira ikintu wamburanye. Ntacyo, ntacyo. Ntacyo ukanca inyuma. Ariko bari Urishimye bavuze se? Bari bavuze ngo nze ngusabe imbabazi nyine bikemuke. Kamubwira. Abo bagore birirwamo niba bagushimisha nta kibazo. Nta kibazo. Nta kibazo. Sinzigera nongera kukubona mu maso yanjye. Chérie, ntabwo Natekura hano. Nsa, urahemutse. Nsa, urahemutse pe. Uyu mugabo uramuhemukiye. Kuko umusenyeye urugo. Bose mbere ntubimbaremo. Uzi kubimbaramo. Njye mba nibereye ku muryango. Ndi kurinda. Njye ndi umuntu w'umugabo. Nsabi. Nibi wifuzaga? Ibi ngibi wifuzaga koko. Nibi wifuzaga? Gutandukanya bimereye neza. Dutahe. Gutandukanya. Nyine wifuza ko nyine umugore wanjye dutandukana, sibyo? Iyo ubika ibanga ugaceceka byibuze no kusenya ko nazabyongera wari kubiki. Ni iminsi itatu ko ariwe duhana amafaranga. Ko nayibikiye muyinje mubeshya ibindi binarangiye. Mukubite. Za. Nsubiza. Urishimye? Ararusenya pe. Urishimye? Urishimye mukatasi? Urishimye? Njyewe ndimo. Nase mba njyewe ndimo. Musubize. Murishimye? Nase njyewe ndimo koko. Nase mba. Nase mba. Njyewe ndimo. Uri kuri. Njyewe ndimo. Amafaranga, amafaranga. Nayafashe. Nayafashe. Ziba. Iki? Njyewe. Se ibintu nkunkorera. Imyaka mbaye hano nibwo bwa mbere bibaye. Nindandukana n'umugore wanjye. Ibintu mba ndenganye. Nindandukana n'umugore wanjye. Mba ndenganye. Ndabica. Mba ndenganye. Ibi bintu mba ndenganye. Mba Ndabica. Shari. Ibintu ndarenganye. Ibi bintu ndarenganye pe. Ibi bintu ndarenganye ndakambara rwataka. Ibi bintu ndarenganye pe. Ndarenganye. Ibi bintu ndarenganye. Ubu koko urarusenye nyine. Tubuze amafaranga, tubuze byose, n'amafaranga barayajyanye, tubuze ikintu na kimwe. Amafaranga nari mfite n'amadeni. Reba ibintu ukoze. Reba ibintu ukoze. Reba ibintu ukoze. Ibintu ukoze n'izina ry'Imana. Bosi, bosi. Nagiye. Nagiye. Aragiye. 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 Ayiwe, mabuja. Mabuja garuka. Muraza ku neza cyangwa muraza ku nabi? Mabuja nagaruka. Neza. Wajana umwe umwe. Umwe. Yaje. Ndarwaye. Nguyu yaje. Ni nani?